kuri wa gatatu ku cyicaro cya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ku Kimihurura nibwo abatwara amagare bagera kuri 22 bo mu bihugu bitandatu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba harimo n'Abanyarwanda 4 bahagurutse berekeza i Burundi aho bari kwakirwa na bagenzi babo bo muri icyo gihugu ku mupaka uhuza u Rwanda n'icyo gihugu. Uyoboye iri tsinda John Barongo avuga ko bibabaje kubona gahunda n'imishinga y'umuryango bizwi gusa n'abanyabiro nyamara abo bireba nta makuru babifiteho. Just riding a few kilometers when you stop, people come by themselves and they want to know why you're riding. So we get a chance to tell them. Iyo dukoze urugendo ruto gusa wahagarara ahantu bakizana ubwabo bifuza kumenya impamvu murimo kunyonga igare. Ubwo twatugize amahirwe yo kubasobanurira ibirebana n'uyu muryango wa YS. Ku nshuro ya mbere twahuye n'uwitwa Hangai w'umukerarugendo aratubaza ati ese kuki muri urugendo ku magare. Turamusubiza tuti turimo kunyonga amagare dusobanurira abantu ibirebana na gahunda z'uyu muryango zo kwihuza. Aratubaza ati ese byari byaba kuri we nk'uko yabyivugiye yase ni ku rupapuro gusa. Undi nawe ati kwihuza kuri bihugu ni inzozi cyane kuruta uko byaba ari ukuri. Undi mugore nawe ati yase na abayobozi bahurira basangira icyayi bakahavugira ibyo. Imyumvire myinshi iratandukanye hanza ariko ibyo byose nibyo bituma dukomeza kunyonga igare. A lot of perceptions out there. So that is what is pushing us and that's why we are riding. Ni igikorwa ngaruka mwaka cyo kunyonga amagare kibaye ku nshuro ya 4 kikaba cyaritiriwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Tour DRC bitewe n'uko kigamije guteza imbere imyumvire y'Ubunyafurika muri uno muryango, gushyigikira ubukerarugendo no kugaragaza n'amahirwe menshi y'ubucuruzi muri uyu muryango. Hanagaragazwa umwihariko wa buri muco n'uturere two muri uyu muryango. Umunyakenya Gift Charles Munga Wambeyi Boaz umunyatanzania ndetse na Saidati Mutimukeye umwe mu bakobwa babiri b'abanyarwandakazi bari muri urugendo ngo biteguye guhindura benshi babakundisha uyu muryango. Like the sites we visited, I was so impacted by the genocide memorial scene. Mu rwibutso rwa Jenoside twasuye nakozwe ku mutima. Nkomeza kwibaza nko muri Kenya imvururu zakurikiye amatora. Nkibaza impamvu muri politike abantu bongera gukora ubwicanyi nyamara hari ahantu bakora amasomo y'aho byabaye. Nkabashishikariza abantu bo muri ibihugu ko bakwitabira gusura ahantu nk'aha bakakura amasomo y'ibikorwa by'ubwicanyi biba byarabaye kugira ngo bitazongera. African boundaries. They should at least get to visit the scene so that they see for themselves the impacts of such wars and genocides that sometimes take place. Rwanda kwanza ni nchi safi. Ina mazingira masafi. Pia icya mbere u Rwanda ni igihugu gifite isuku. Hari ibidukikije byiza. Abaturage babo bariza amategeko yo muhanda. Kuba harabaye genocide ni ikintu kibabaje. Twifuza ko itazongera. Niyo mpamvu tugenda twamaze amahoro ndetse no kubanisha abatuye uyu muryango. Malengo yetu ni kuweka wana East Africa pamoja. Korwa nagikunze kubera ko nahuriyemo n'undi mukobwa mugenzi wanjye hakazamo n'abandi byaba byiza kubera turi babiri b'abakobwa harimo n'abahungu tugendana. Kintu twakora nuko nyine twazaza tugenda duca mu nzira dushishikariza abakobwa kenshi na kenshi ngo babyitabire kugira ngo nabo babone ko babashije ndetse no mu bindi bihugu nabo bakitabira tukazaza tugenderana. Iki gikorwa cy'aba batwaye amagare 22 cyo kuzenguruka ibihugu cyabere muri Kenya, Tanzania, Uganda, u Rwanda n'u Burundi usibye muri Sudani y'Epfo. Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe Afurika Umutoni Shakira Kazimbaya avuga ko iki gikorwa gifite ubushobozi bwo kongera ubumenyi benshi batari bazi kuri uyu muryango. Nibyo turatekereza ko ari uburyo bwiza bwo gufasha kumenyekanisha uyu muryango ku baturage bawuturiyemo. Nk'uko babivuze usanga kenshi hari ibikorwa byinshi cyane bikorwa ariko bigahera mu za ofisi, bigahera mu bayobozi bo hejuru ariko ku rwego rw'abaturage ugasanga abantu ntago babizi cyane. Igikorwa nk'iki ngiki rero cy'amagare urumva aba banyonga banyura mu mihanda bagahura n'abaturage abantu bakabaza ibibazo. Uko babaza ibibazo bagasobanukirwa nabo bahita biyumva yuko ari umuryango wabo bakamenya ibihakorerwa bakanabigiramo uruhare. Akaba ariyo mpamvu rero natwe nka Leta y'u Rwanda nk'izindi leta zo mu muryango wo muri Afurika y'Iburasirazuba natwe twarashyigikiye iki gikorwa. Ubuntu bwa gatatu u Rwanda rushyigikira iki gikorwa tukaba tunizera yuko bazakomeza kandi natwe tugakomeza kubashyigikira kugira ngo abaturage cyane cyane abanyarwanda bacu barusheho kumenya ibikorerwa muri uyu muryango.
bazasoza bamaze gukora ibirometero 600 mu gihe cy'iminsi 55 ari nako basobanurira abaturage ibirana n'imishinga na programme z'uyu muryango aho bageze hose. Igikorwa nk'iki cyabaye umwaka wa 2019 cyahuje abanyonzi b'amagare basaga 100 bakoze ibirometero birenga 4,300 mu bihugu bigize uyu muryango n'u Rwanda rurimo. Igikorwa cyabaye mu minsi 50. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.